Ewana, ndashaka rero kubabwira, kubaganiriza ukuntu show y'i Rusizi yagenze. Nababwiye ko nzababwira ukuntu byagenze, nkabaganiriza ukuntu byose byatangiye. Byatangiye mu ijoro ryo kuwa kane, yari anniversaire y'umushuti wanjye witwa Mudi, DJ Mudi, ni umu DJ. Byatangiye turi muri Kibani Nyamirambo, niho byari byabereye. Hari aba DJ benshi, wari uracuranga yitwa DJ Lion. Ewana, yari yakubise kabisa, hari aba DJ benshi kabisa, ibintu babizobereyemo. Uyu wari ugezweho yitwa Direx. Ewana, nawe yaraje aduha ibyacu, tuba turimo turacurangira umwana wavutse. Muri makeya, hari imbere gato y'amasaha make y'uko njye nerekeza. Uyu wari ugezweho yitwa Golden, ni nawe wari master of mind iri joro, ni nawe wari nyiri show iri joro, cyane ko Mudari n'umushuti we, akaba n'umushuti wacu twese cyane. Ntaho byari byabereye kabisa, aho hari muri Kibana, nari narahaguruka. Ewana, ibintu hano byari show, byari show. Golden yari yishe abantu, yarabakubise, abaha ibyabo kabisa. Namwe urabona ko ntacyo nababeshya, murabyibonera ibyinshi. Nagiye, impamvu ngiye nari buze kugaragara cyane muri zino video ni uko nyine ari njye wazifataga tu. Njye hano nari navuyeho, nari namaze gucuranga mbere, abandi mo baragenda basimburana. Nanjye ubwo nishakiraga no gufata video nyine, urabyumva, umuntu afate twa tuntu azaza akabereka, cyane ko kano katari n'akazi nari ndimo cyane, ni uko nari naje gusupportinga abavandimwe mbere y'uko ngenda. Birangiye rero. Ati Las Vegas, Kamembe, mu kanya tuhahurire, muze turye show. Hano narabatumiye. DJ narahagurutse, ngende. Yakonje. Uno. Umva, naryamye iminota 40, nicaye mu modoka y'iminota 30, nshiduka mbona bibaye saa 12 za mu gitondo. Nuko nagiye mu modoka ameze, nari napize agapongi, ibitotsi byari bimeze nabi. Ewana, iyo ni imihanda ijya za Rusizi nagendaga mbereka. Hano nari natangiye kubona Ikivu, ndimo ndavuga tubanza nenda kugerayo, ariko naribeshyaga, nari nyibereye ahantu hitwa za Nyamasheke. Kuva Nyamasheke ugera ahantu nari ngiye yararimo nk'andi mw'indi saha n'igice cy'amasaha 2. Njye numvaga mpageze kabisa kubera ko nabonye amazi, ni ubwa mbere nari mpagiye. Ewana, ahangaha rero hari mu nzira twagendaga duhagarara, urabona ko nari nibereye mu kantu k'agakwasiteri, ntabwo njya mbeshya. Dore ngezeyo rero nsanga umukobwa twari gukora nawe yari yahageze kare. Ewana, arahageze ahita anyakira. Abo ni abashuti be yari yiboneye. Uwo muji bamwita Shema Julius. Ewana, ni big deal ya danger. Buriya ni njyewe ndimo ndafinyamo akantu k'akaka. Bigeze rero nimugoroba ku munsi wa show, ubwo twari twinjiye muri club tayari, tukinjiramo tuba tubonye uwitwa Arikade, tuba reka mbajyane muri RBA babantu. Ewana, RBA ya Rusizi, aho niho twari twibereye. Uwo ni wa mubebi wanjye, inshuti yanjye yitwa DJ Pinky, niwe twari gukorana. Ewana, yaragiye, baratuganirije, njye nari ndimo ndacuranga. Murabona uruhande nari mpagazemo mfata abantu, umunyamakuru bamwita Deo. Ewana, umunyamakuru w'umuhanga. Nyuma yaho gato rero tugaruka muri show, twaragarutse, Pink aratangira yikorera utuntu twiwe, nawe bwe ni show nakubeshye. Ewana, show yari Pink, yari Pink, ariwe avuga ati "No pink no bend over." Sinzi ubwo nawe uko yari yabisinze, byari byiye. Hano nari ndimo ndacuranga, noneho rero agahu kahuye n'umunyutsi. Uwo ni Pink wari umagaze iruhande, nanjye ubwo nari ndimo ndihengeka, mfata amavideo, nereka abantu ko ibintu byahinduye isura. Show irakomeza. Ewana, turayenyegeza, arashya koko, harahiye. Abantu b'i Rusizi ntabwo nzi ko barya show bigeze kuri runo rwego. Show barayitapfunnye, umva barayirya. Ubwo uko byarangiye ntubimbaze, nashidutse naryamye. Bukeye bwaho hari ahantu ubonye niho ubwo twahise bikomereza, ni n'ahangaha. Ubu ni njyewe, ako ni ka gafoto k'urwibutso kugira utazibagirwa ko wanageze ahantu. Muramubona ariko Banman Maestro, aba yifunze. Hari namaze no kwikora, mvuga ati aya mazi ndayoga ngewe, ruce ruce rwagaciye, ariko noga nk'ibuye. Nanjye ko ari ugupapira mbeshya abantu, abahungu baba baje kwirira show. Hano haba hari abantu benshi bya hatari. Bayita, ntabwo ni ukuntu bayita, ariko ni uko nguko. Ewa, nahahuriye n'umujama wanjye twiganye, umujama najyaga nyuzura kera. Twarakubitanye nawe yibereye mu kazi kiwe kabisa. Ewa, na much respect kuri we. Gicumbi niko twamwitaga, ariko yitwa Elias. Njyewe rero ibyari byanjyanye byari ukoga, ariko byaragiye ndimo ndirebera boga, kuko aya mazi nabonaga yogwa n'uyazi, kandi bambwiye ko ngo Nyabarongo yica uyizaniye da. Ntabwo nari kwita mu mazi njye. Hano izuba ryarakaga rimena imbwa agahanga, ariko kujyamo byabaye ikibazo. Ubwo nanjye nari nibereye nicaye muri utwo twato, nimeditira gake gake, mfata akayaga, nitekerezaho, nkomeza nirebera nyine wagwana ukuntu ibintu bimeze. Sasa rero nyuma yaho gato twahise tujya kwiporereza, kuko twari dufite akazi n'ubundi nimugoroba. Ewana, agafi, agafiriti, akawunga, ibishyimbo, umva batwakiriye nk'abami. Show itangiye rero, niyo bita Pink yatangiye abaye ibyabo.